subire muri Ngororero hari abaturage mu murenge wa Kagiye bifuza ko leta yabishyura imitungo yabo yangiritse mu mushinga wo kubaka umuyoboro w'amazi akarere kakaba gatangaza ko uyu mushinga ugomba kwakirwa by'agateganyo ibi bibazo byaramaze gukemuka Alexis na Mahoro araduye inkuru irambuye nk'ubutunguru bwacu bagize cyangwa ibiti byacu batemye n'ubu uyu mubyeyi aracyagaragaza igihombo yatewe n'imyaka ye yangiritse mu gukora umuhanda ugana kuri rushinga biti umusozi uteretsweho ikigega kinini kizatanga amazi mu bice byose uyu muyoboro unyuramo yari yarasinyiye ibihumbi bigera kuri 400 nk'uko yemejwe n'abagenagaciro tubwiraga ko bazaduha inguranwa zaho umuhanda gwanyuze hari harimo ubutunguru hari harimo ibiti barabisandaguza ibishyimbo ubwo bagenda babyica ariko ntanguranwa kugeza buno twaye twaye twabona iki ni ikibazo asangiye na bagenzi be haba muri uyu murenge wa Kageyo n'ahandi hagiye hakorwa ibikorwa by'ubwubatsi kuri uyu muyoboro w'amazi kuri ubu ibyo basabwe nk'ibyangombwa byose bamaze kubitanga ariko ngo nta mafaranga bari babona kuri konti zabo ariko kuba barabipfobeje kugeza na buno tukaba tutaye twabona inguranwa bira numva bigoranye n'ejo bundi mu nteko twarabibajije bavuga ko nabo baratubariza ruhande rumwe hari aho bari babaze 40 iyindi sambo iyo ntago nzi mubare bambariye umwaka urarangiye turifuza ko batwishyura ibyo bikorwa byangirijwe kugira ngo nibura aho umusaruro wagombaga kujya n'ubundi natwe tugira icyo twiyongeraho mu bukungu bwa twahombye Uyore Patrick ni umuyobozi wungirije w'akarere ka Ngororero ushinzwe iterambere ry'ubukungu avuga ko umushinga ugitangira habanje ibarura n'igenagaciro byakorwe n'itsinda ry'abagenagaciro b'ikigo WASAC n'abakarere ku mitungo yagizweho ingaruka n'ibikorwa byawo gusa hagiye hagaragara indi mitungo mishya yangiritse mu gushyira umushinga mu bikorwa Uyore Patrick avuga ko mbere yo kwakira by'agateganyo nta muturage uzaba atarishyurwa cyane ko n'ibiro by'ubutaka birimo gufasha abaturage kuzuza ibyangombwa by'imitungo yabo mu byo mu kwezi kwa mbere tugomba kuwakira bya mbere provision handover bivuga ngo byibuze hari nka kimwe ku 10 cy'abaturage bamwe na bamwe batarishyurwa ugasanga rero hari umuturage mu byukuri adafite icyangombwa cy'ubutaka cyangwa se kibanditse ari babiri umwe ari atari hafi ikaba ngombwa ko tumufasha kubona ibyangombwa byuzuye no kumvikana buryo ki bakwishyurwa ariko utwo tuntu duto twabamwe na bamwe dosiye zitabaga zimeze neza turi mu gufatanya n'ibiro by'ubutaka kugira ngo bishyurwe ku gihe ibyo byo birimo mu mirenge itandatu yubatswemo uyu muyoboro abaturage bagera kuri 224 nibo bafite imitungo yangijwe bakaba barabariwe umwenda w'amafaranga arenga gato miliyoni 69 kugeza ubu hamaze kwishyurwa abagera kuri 71 bahawe amafaranga asaga miliyoni 36 hakaba hasigaye abagera kuri 353 bagifitiye umwenda dosiye zabo ziri muri minisiteri y'imari n'igenamigambi zikaba zibishyuriza miliyoni 22 n'amafaranga y'amanyarwanda asaga 600,000 Alex na Mahoro mu Ngororero.